Murumva radio ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda. Bamwanya nshuti zacu mwiriwe neza ni Thomas Kamirindo basuhuza. Nkuko mubizi radio ijwi rya Amerika ivugira kuri FM 104 n'ibice bitatu mu Rwanda naho mu Burundi ni ku mirongo migufi kuri metero 19 na metero 22 ariko rero turi no kuri internet @ Radio yacu voa.com kuri YouTube na Facebook ni kuri VOA Radio yacu naho rero mujyeyo hanyuma mukurikire iki kiganiro cyanyu muri sanga uko turimo tukibagezaho muri sanga ni ikiganiro cy'ijwi rya Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afrika ikiganiro gitumira abantu bo mu nzego zitandukanye bagasubiza ibibazo by'abakunzi b'ijwi rya Amerika cyo ndi mu ntara muyinga aho bita muri komine giteranye aho bitatura ngende hano Kampala Uganda ngende mu gisagara cya Bujumbura ni ikiganiro kimara isaha kuva saa 10 kugera saa 11 buri munsi kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru Nawe turagutumiye. Kurikira ijwi ry'Amerika aho uri hose, haba kuri radio, kuri telefoni no kuri mudasobwa. Nawe turagutumiye. Ntuziheze, uraritswe buri munsi, saa 10. Muri sanga rwose. Ku itariki ya 16 y'ukwa gatanu 1998 Seth Sendashonga wigeze kuba ministri w'ubutegetsi bw'igihugu n'amajyambere ya komine mu Rwanda yiciwe I Nairobi muri Kenya. Kuri iyi sabukuru y'imyaka 25 ishize ikigo cyamwitiriwe Institut Seth Sendashonga pour la citoyenneté démocratique tugereranyije mu Kinyarwanda ni ikigo Seth Sendashonga giharanira demokarasi kifashishije abanyarwanda batandukanye noneho bandika igitabo bakita Urwanda mu gihirahiro twubakire amahoro arambye ku masomo y'amateka. Ibi rero nibyo tuganiraho kuri iki gitabo nyine na Jean-Baptiste Nkuriyingoma umuhuzabikorwa wa Institut Sendashonga. Nkuriyingoma yabaye umunyamakuru w'inararibonye mu kigo cy'igihugu cyitwaga Orinfor ubu cyitwa RBA nyuma yabaye umwanditsi mukuru w'ikinyamakuru Imbaga cyari iki kigo cy'ubushakashatsi mu bya koperative Centre Iwacu cyo ku Kabusunzu I Kigali. Naho kuva ku itariki ya mbere y'ukwa munani 1994 kugera ku itariki ya 28 y'ukwa munani 1995 yari ministri w'itangazamakuru n'umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda. Nabatindiye rero mbazanire umushyitsi. Yohani Batista Nkuriyingoma urahura komeye. Mwaho neza bwana Thomas Kamirindi. Ndagushimiye byimazeyo rwose umwanya wigomwe kugira ngo uganire n'abanywanyi b'ijwi rya Amerika kuri iyi nsanganyamatsiko Urwanda mu gihirahiro twubakire amahoro arambye ku masomo y'amateka. Ariko rero mbere y'uko dutangira nagira ngo mbanze nsome utuntu tumwe na tumwe abanywanyi b'ijwi ry'Amerika banditse hanyuma natwo ubwo turaza kudukomozaho. Nka Brigitte niwe aravuga ati uwo nibwo mwumvise nicyo kigo sinkizi. Witwa Ismail Roni aramusubiza ati Brigitte niwe uyu mugabo mu biganiro byabereye mu Rugwiro yari ari muri cabinet nyuma yo kubohora igihugu ariko yashakaga kugarura ibyahutu na tutsi nta na kimwe yamariye igihugu uretse gushaka gucamo abanyarwanda ukubiri. Twagira Yezu Marcel yanditse ati yishwe nande uwo iperereza ryagaragaje ninde u Rwanda mu gihirahiro ninde ucengana narwo uwo muryango ukorera he ukorute. Naho Ganza Fabrice ati ibi si ubunyamakuru n'ubufana cyangwa se icengeza amatwara y'ubugoryi n'ubugome. Ganza Fabrice ndakwiyamye jya umenya kugira ikinyabupfura ufite uburenganzira bwo kuvuga icyo ushaka
ukakivuga ku buryo ushaka ariko iyo umuntu adafite ikinyabupfura nta mwanya bafite gutukana ntacyo bimara ubwo rero ibyawe ndabisomye ariko rero nguhaye gasopo ndakwiyamye ntugatukane ni uburenganzira bwe rwose bwo kuvuga ko atari ibyo ngibyo atari ubunyamakuru kwari ubufana ibyo ariko rero kuvuga ngo abantu ni ibigoryi ibyo se urumva ufite ubuhasha n'uburenganzira bwo gutuka abantu biyubashye kandi nawe wiyubashye ndizera ko wiyubashye ntuzongere gutukana nuko Jean Paul Ntagarawe ati demokrasi nyayo set yarwaniye iracyari kure nk'ukwezi niyo institute yamwitiriwe iragenda gahoro cyane mu magambo makeya utwo nitumwe abafana ba radio ijwi rya Amerika banditse kuri Facebook VOA radio yacu twigire rero mu kigano neho mu mizi yacyo Jean Baptiste Nkuriyingoma Setsendashonga uramuzi neza mwari muri guverinoma icyarimwe muyiviramo icyarimwe ku itariki ya 28 y'ukwa 8 1995 Setsendashonga mu magambo make cyane yari muntu ki nakoze mvandimwe Kamirindi nagira ngo banze nsuhuze abantu bose barimo kutwumva bumva ikinyarwanda baba abari mu Rwanda baba abari Burundi baba abari mu karere bose ba bumva ikinyarwanda cyangwa abari ahandi ku isi bazi ikinyarwanda nishimiye rwose kubaramutsa urambajije uti seti yari muntu ki seti Sendashonga ni umuntu wavukiye ku Kibuye yavutse mu 1951 bamwishe afite imyaka 47 akaba icyamuranze cyane ariko ari umuntu waharaniye kurwanya akarengane waharaniye ubumwe bw'abanyarwanda ibintu byose bishobora kunga abanyarwanda bakabana waharaniye demokarasi nicyo wenda navuga cyaranze rwose bwa Setsendashonga yamenyekanye cyane ageze muri kaminuza y'u Rwanda ibutare kaminuza y'u Rwanda ibutare yego yamenyekanye cyane ageze muri kaminuza y'u Rwanda ibutare yandikaga mu kinyamakuru cyaho cya abanyeshuri bari bafite ikinyamakuru cyitwa Diapason aho ni mu yihe myaka ni muri za 1973 donc mwaka w'1973-1974 yavuye mu Rwanda ahunze muri 1975 ubwo nayigiye kukubwira ko nyine yiga muri universite ibutare yayoboye ikinyamakuru cyitwa Diapason akandikamo ibitekerezo byiza cyane ibyo bitekerezo umuntu ashobora kubibona ubu ngubu tugenda tubisubiramo yemwe no muri icyo gitabo twanditse hari ibyo twakomojeho tugenda tuvuga tuti uyu muntu igihe iki n'iki habaye ibi n'ibi abandi banyeshuri bavuga gutya dore we icyo yanditse ku buryo ushobora kugenda uvuga uti uyu muntu koko bavuga ntabwo bamubeshyera nta nubwo bahinda ibintu ngo bamugire igitangaza dore aho byanditse hanyuma muri icyo gihe 1972 1973 hari itotezwa ry'abatutsi mu mashuri no mu kazi yego nanjye uko ndibuze kubigeraho yego hari ikintu gikomeye cyabaye mu mwaka w'1973 mu Rwanda bagize batya mu mashuri yose yisumbuye batangira kwirukana abatutsi no muri kaminuza y'u Rwanda birukana abatutsi no mu bigo bya leta ndetse no muri za minisiteri ukagira gutya mu gitondo ukabona hari ilisiti bavuga bati abangaba ubwo bagashyiraho ilisiti y'abatutsi bakavuga abangaba bagomba guhita bigendera icyo gihe koko abo bantu barahunze
bavuye mu mirimo abandi barahunga bava mu gihugu. Icyo gihe rero Setse Ndashonga n'umwe mu bantu bake cyane bigaga muri universite banditse babirwanya. Hagati aho Setse Ndashonga we yari umuhutu. Ndashonga yari umuhutu arandika, hari inyandiko yanditse avuga ati ariko ubu ubungubu iki gihugu cyacu ubu ntabwo kirimo kuyoba inzira. Ubu koko iki gihe nicyo cyo gutokeza abana b'u Rwanda ngo niki n'abatutsi mu mwanya ahubwo wo kurwanya ubukene buri mu gihugu. Avuga ati abo batutsi ahubwo bari barakenewe kugira ngo bafashe igihugu, kuko abantu bajyaga muri universite kugira ngo bige bazakorera igihugu. Iyi universite yari imaze imyaka icumi ishinzwe, yari imaze gutangira kugira gusohora abantu bafite impamyabushobozi y'ubuganga b'abagoronome b'abaveterineri abo bantu bari bakenewe mu gihugu, aho kugira ngo ubirukane cyangwa ushake kubica ibyo byari ikibazo gikomeye cyane. Noneho rero dusimbuke, turaza umwe mu bantu bose babirwanyije arabyandika. Nuko dusimbutse noneho tukajya kugiye yari ari muri guverinoma muri kumwe, niki cyamuranze cyihariye? Ubwo rero ubwo buzima yakoze gutyo yakomeje wenda nari ntaragera ku kindi kintu gikomeye akiri muri universite, kuko icyo gihe habaye kudeta murabizi mirongo irindwi na gatatu. Noneho hajyaho ubutegetsi bushya buvuga ko bugiye gutangira gukoresha bya bindi bita kuringaniza muza mu byerekeye uko abana bimukaga bava mu mashuri mato bajya mu mashuri yisumbuye. Bavuga ko bagiye kuzajya baringaniza bakurikije umubare w'abatutsi mu gihugu, hakazajya hatsinda abatutsi batarengeje icumi ku ijana, kuko niryo janisha niko ryavugaga ko abatutsi bari icumi ku ijana, abahutu bakaba bagera kuri mirongo cyenda ku ijana. Ibintu nk'ibyo byavugaga ko niba wenda nk'abatutsi bageze kuri cumi na batanu ku ijana batsinze, ubwo hari batanu ku ijana batashoboraga kwimuka kubera ko nyine umubare mu ijanisha ryabo utabibemereza. Icyo ni ikintu cyababazaga cyane abatutsi, kuko bamwe baburaga imyanya mu mashuri ari abana b'abahanga bitewe n'uko ibyo by'ijanisha bidatuma bimuka. Sendashonga rero yarabirwanyije gusa agera no kuri perezida wa repubulika, kuko yigeze kuyobora ikipe y'abantu bagombaga kujya kureba perezida wa repubulika. Habyarimana Juvenal arakira, perezida Habyarimana arabakira, baramubwira bati ibi bintu ntabwo rwose ari byo. Bamuha ibisobanuro uko babyumvaga, baramubwira ati ibi bintu bizateza ibibazo. Byaje kumuteza ingorane zatumye ahunga, kubera ko yahamagazwaga mu biro by'iperereza. Icyo gihe ryanyerezaga abantu benshi. Ntabwo numva. Icyo gihe ryanyerezaga abantu benshi bakazimira. Yego. Noneho icyo gihe byaje kuba ngombwa ndetse na murumuna we wigaga muri universite nawe yagize ikibazo, biza kuba ngombwa ko ari we ari Seti n'umugore we yaramaze iminsi nawe arongoye umukobwa nawe wigaga muri universite witwa Siriaka Nikuze, we donc n'uwo mugore na murumuna we bafashe inzira yo guhunga baca Ugande bajya muri Kenya, nyuma baza kubona ukuntu bajya i Burayi bariga barakomeza. Icyo nagira ngo abantu bacyumve kugira ngo bumve Seti uwo ari we yahunze ari umuntu urwanya akarengane. Hanyuma rero warumbajije ageze muri guverinoma uko hagati aho ngaho nkuri ingoma Setse Ndashonga nyine mu bya politike ari muri guverinoma, we yari mu muryango wa FPR Inkotanyi. Yego, ndongo FPR iteye itangiye
rugamba rwo kurwana Sendashonga yaratarayijyamo ariko yaje kubitekerezaho aravuga ati njyewe bari abantu impamvu zitumye bafata intwaro barimo baravuga ko bashaka kurwanya akarengane bashaka kuzana demokarasi ni impunzi nkanjye afata icyemezo cyo kujya kubashyigikira yagiye muri FPR muri 1991 mu kwezi kwa cumi na kumwinjiramo ajya kubashyigikira intambara irangiye bamugira ministre w'ubutegetsi bw'igihugu n'amajyambere ya komini icyo gihe yakurikiraga ibibera hirya no hino mu gihugu by'umwihariko iby'umutekano icyo gihe nyine muzi ko mu Rwanda hari ibibazo cyane nyuma y'intambara ibibazo by'ubwicanyi ibibazo byo gufata amazu y'abantu babyitaga kubohoza ibibazo by'abantu banyerezwaga setse ndashonga ibyo bintu yarabikurikiranye cyane akajya kuko yabonaga amaraporo y'ababurugumestre amaraporo y'abaprefe igihe cyose abonye amaraporo akagerageza gushaka uburyo akurikirana ngo arebe ibyo ari byo ko bamubwiraga ko akenshi habaga harimo abasirikare b'inkotanyi babaga babirimo ibyo byo kwica byo kunyereza abantu kandi bari bamaze kuba ingabo z'igihugu yego akabyandikira uwari ministre w'ingabo ari nawe wari vice perezida ariwe Paul Kagame akabimwandikira buri gihe cyose abonye amabarwa abonye iki akamuha raporo akamubwira ati ibi bintu bikwiye gukosorwa uriya muntu wakoze ibi ngibi tukwiye kumenya igihano yafatiwe mbega akagerageza kumwandikira ku buryo amabarwa yamwandikiye yigeze kuyabara turi muri guverinoma avuga ko ari 760 yandikiye Kagame wari ministre w'ingabo ari na vice perezida amabaruwa angana gutyo mu gihe kitageze ku mwaka yego kuko na amabaruwa ashingiye kenshi ku maraporo uzi ko uyu uri muri guhuza mu butegetsi uri nka ministre w'ubutegetsi bw'igihugu ushobora kubona amabaruwa nka 20-30 ku munsi ushobora kubona ndetse n'andi menshi bitewe n'ibibazo biriho ubwo rero we mu buryo bw'ubutegetsi yagombaga gukora suivi kwikirana ibyo ngibyo nibwo yashoboraga kwa nibwo yandikiraga Kagame aho ngo ati dore hari ikibazo kinini cyavutse yarangiza akabona andi mabarwa aho ngo ati iki kibazo nacyo gikwiye kugira amabarwa yose akagenda bayaha nimero kugira ngo babashe gukurikirana buri kibazo Major General Paul Kagame yabyakiraga gute ibyo bintu rero babyakiriye nabi bakabona ko ari umuntu urimo kubashyiraho biriya bita puresha ushaka kubabuza kwikorera uko babyumvaga ko bari barangije intambara bumva bashobora gukora ibyo bashatse babyakiriye nabi ku buryo mbega habaye ikintu cyo gushaka kumuca intege na biriya tuvuga byo abantu baje kwegura burya byabaye harabanje kugerageza kumuca intege ku buryo rimwe baje wenda n'urugero natanga igikorwa cyabaye cyo kumuca intege baraje bafata mukuru we wari mu rugo kwa sete bajya kumufunga mukuru we bavugaga ko ngo yishe abantu bavuga ko yari burugumesi wa komine Rwamatamu mu gihe cya jenoside ariko nagira ngo mbabwire yuko uwo mukuru we bavuga ngo yishe abantu ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa 1994 barasa indege ya Habyarimana yari yasuye Sendashonga i Kigali mu muri CND ko Sendashonga yari hari ya muri CND ahari ingabo zari zaraje ku bene kwitegura kuzakira tuzajya zirinda umutekano
w'abantu bo mu Nkotanyi bagomba kujya muri guverinoma. Sendashonga rero nawe yarabarimo. Ikipe yabaherekeje y'abanyapolitiki yarimo na Seth Sendashonga. Mukuru we witwa Adele Frere yaje kumureba barasa indege ari i Kigali abura n'ukuntu asubira muri Rwamatamu ni ahantu muri Kibuye hegereye hafi ya Kivu. Urebye za bariyeri zari mu gihugu kugira ngo kamirinde urabizi kugira ngo bariyeri zari mu gihugu zaramugoye cyane ku buryo yageze muri Rwamatamu hashize iminsi nk'itanu. Urumva ibyo bintu rero kuvuga ngo kandi ubwo ntabwo abaturage bari bazi ko azi nimwe na Seth Sendashonga. Izina rya Seth Sendashonga ryari ryaravuzwe ko azajya mu nzego z'ubutegetsi nawe yabarwaga mu bantu ubwo bashyigikiye FPR bashoboraga no kwicwa. Urumva uwo muntu ukavuga ngo yagombaga guhagarika ubwicanyi bw'Amatamu ngo ntacyo yakoze kumufata bakamufatira kwa Seti ari ministri byari uko bashakaga Seti bashakaga Seti kumucinege kubera ko wenda ndetse banegera ngo nawe umugabo yegure abone ko yegure. Icyo gihe yaravuze ati jyewe ndumva ntabwo nagiye muri guverinoma kubera umuryango wanjye, nagiye muri guverinoma ndetse naje muri politiki kugira ngo dufashe Abanyarwanda. Iki gihe ndumva mu magambo make ya 10 nkuri ingoma 94 yego mu magambo makeya reka duhe n'amagambo kugira ngo noneho duhe umwanya abanywanyi b'ijwi rya Amerika muganire twe kwiharira iyi radio. Hagati aho ngaho nyine nibutse abaduteze amatwi ko ni radio Ijwi rya Amerika, ni ikiganiro muri Isanga, turaganira ku bibazo byo mu Rwanda duhereye ku gitabo cy'ikigo cyitiriwe Seth Sendashonga. Igitabo kivuga kiti u Rwanda mu gihirahiro twubakire amahoro arambye ku masomo y'amateka. Umushyitsi rero ni Jean Baptiste Nkuriyingoma, ni umuhuzabikorwa w'iki kigo cyitiriwe Seth Sendashonga. Nanone Nkuriyingoma mukanya avuze kwegura, mweguye ku itariki ya 28 uko munani 1995 icyo gihe mweguye ari twagira mu Gufosta wari ministri w'intebe, Seth Sendashonga wari ministri w'ubutegetsi bw'igihugu n'amajyambere ya komine, Nkuriyingoma Jean Baptiste wari ministri w'itangazamakuru n'umuvugizi wa guverinoma, na Nkubito Alphonse Marie wari ministri w'ubutabera. Ijwi rya Amerika, Nkuriyingoma rwose umbabarire, noneho duha umwanya abanywanyi b'Ijwi rya Amerika bibariza ibibazo cyangwa se batange n'ibitekerezo. Uwo dufite kuri telefone ni Mukunde Eliovich. Mukunde, urahura komeye, uherereye he? Ye, ndagushimira ko wihanganye umwanya munini kuri telefone. Nuko ufite igitekerezo cyangwa ikibazo? Ikibazo nari nendaga kubaza, ngendeye ku nyandiko ze numva zarimo byinshi by'ubumwe, cyane cyane byumvikanisha ubumwe, ariko none aha ngaha biragoye kuba umuntu yazibona nkatwe bato gutyo kuba twazibona, kandi biradufasha. Byadufasha bavuga ko ubundi ushaka gusimbuka ngo agere kure asubire inyuma. Yego ergo kandi inyuma y'imvuga n'aya mateka tuba tuvuga, twebwe ni jenoside tuyumva gutya bayivuga bayizi, twe tunabyiga mu mashuri kenshi, ariko tugiye tubona nk'izi nyandiko byadufasha cyane kuba hari icyo byadufasha nyine mu kuzamuka kwacu, mu gutera imbere kwacu turigendeye. Urakoze. Yewe ntabwo nasubiriza umutumirwa, ariko nk'izo nyandiko tuvuge Nkuriyingoma yakomojeho zo muri guverinoma zo simpamya ko wazibona kubera ko nta mabanga ya leta, ni sinzi nimba leta ndavuga n'ibitabo yagiye yandika. Noneho reka Jean Baptiste Nkuriyingoma ahari agira inama kunguraho. Urakoze cyane. Urakoze muvandimwe Kamirindi, kandi ndashimira n'umuvandimwe wagize ikibazo cyiza.
mubyukuri ndavuga ko ari kibazo kiza kuko gihuje na n'intego za zacu za Institut Sendashonga ikigo cyashyizweho Sendashonga amaze kwicwa bise Institut Sendashonga kiyemeje mu by'ukuri kugerageza gukora uko gishoboye kugira ngo ibyo bitekerezo Sendashonga yari afite bishobore kugera mu bantu bishobore bega bye gupfa nkuko Sendashonga yishwe kuko Sendashonga yapfuye ariko ibitekerezo bye abantu bashobora kubyandika mu bitabo bakabyandika mu matangazo ibyo nibyo tugerageza gukora ntabwo turabyandika byose uko bimeze ariko ubu ngubu tumaze kwandika ibitabo bitatu kuva twatangira tumaze kwandika ibitabo bitatu icya mbere twacyanditse turi mu gihe cy'isabukuru y'imyaka icumi Sendashonga Nashonga amaze gupfa amaze kwicwa ikindi tucyandika ku isabukuru y'imyaka cumi n'itanu icya nyuma ni iki ngiki turimo kuvuga amfite ubu ngubu nemeye kukiganiraho hano kuri radiyo Ijwi rya Amerika ariko tuzagishyira ku mugaragaro ejo bundi ku itariki ya 22 nibwo tuzakimurika igitabo rero mu by'ukuri cyerekana mu buryo bunyuranye ibitekerezo bya Sendashonga ariko ntabwo turangije turacyafite imishinga turacyafite ibintu byinshi twumva tuzashobora kwandika byose bizaterwa na uburyo n'ubushobozi bwacu kuko ibitubikora dukora n'akandi kazi gatunga imiryango yacu ariko kandi n'indi nimunyemereye hari umuntu wavuze ikintu numva nshaka gusubiza mu byo wadusomeye imbere ikiganiro kigitangira wavuze ko ngo mu biganiro byo mu rugwiro ngo navugaga ibyaho tututsi aravuga ndiribwira ko avuga Sendashonga nange numva gasa naho hari yavuga numvaga asana hariyo yavuga cyangwa niba yanavuga ka Sendashonga nagira ngo mubwire ko ibyo biganiro byo mu rugwiro byabaye Sendashonga yarahunze yemwe nanjye byabaye narahunze ntabwo twari duhari icyo nicyo ngira ngo kirahagije ntabwo twari duhari rwose yego nuko hanyuma rero mukunde ati ibyo bitabo byatugeraho gute rero aho ngaho ko ari hari ikibazo ubwo niba afite nka email afite ukuntu twamwandikira nka email arebe ukuntu ayingezaho ibindi nzamufasha ku buryo yabibona ye ndaza kuko nimero yo tuba tuyifite ndaza kumubaza nimba afite email hanyuma ndaza kukubwira nimba yayimpaye cyangwa nimba atayimpaye niyo taguha email akazuguha WhatsApp igitabo nibura iki tugiye gusohora ntakimubonera yee ndaza kumubaza nimbi nimero yiri kuri WhatsApp hanyuma nabyo ndabikubwira okay iyi ni radio Ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda kuri telefone dufite Bayisabe Nicola ndabona nimero yari yo muri Tanzania Bayisabe hello uraho neza naho ndakomeye muri Tanzania urakora iki ariko ndahangayika oya vibuzi mu gibuntu warahunze ndahunze ariko ndahangayika ni ukuvuga uri muri ikorero utwawe ugerageza kubaho ego wagiye guhaha ego murakoze cyane ndamukwiza umutumire arakumva rwose hita rero nyine umubwira n'igitekerezo cyawe cyangwa se ikibazo ufite n'igitekerezo no gushimira umutumire yego gambe nashimye umutumire kuko hari ikintu no munsi anyunguye ku bijyanye na histori ya Sendashonga ntarinzi kuko muri rwa menye kugendera umutwe umwe ni wabo bamufashe mbo hamba kandi umutumire aduhaye ibintu binyuranye n'ibyo hariho umudepite wa FPR w'umusaza uko yafite imbere muzungu aho aravuga binyuranye rwose n'indi mutumire atubwiye uno munsi mutamara aho winzi avuga kenshi na kenshi FPR votanye
Bo rero je sentise ndashonga uko na uko ndamubona uko ndamufata ufata nk'intwari n'intwari no vuga ya demokarasi mu Rwanda mu Burundi ndetse no mu karere aho ikintu je no usaba ntugwaruka cyane generation zacu cyane n'abarimba zacu mugihe mu Rwanda no mu Burundi tararonka abantu bameze nka sentise ndashonga bameze nk'abajamarimbe ndahawe mu Burundi bameze nk'abandada bameze nk'abakristo mihigo ntaho twashika ntanaho tuzoshika dukeneye abantu bameze nka sitise ndashonga bubaka bakubakira amoko yose bataraze umuhutu umututsi n'umutwa n'umutwa igihe rero tugitwa n'abantu baturongoye ubakira ku maoko y'amacakubiri bagomba kwerekana bamwe ko ari abanyabyaha abandi ko ari intungane ntaho tuzoja naho tuzokubaka imeze gutiriza umugu umwanya n'umwanya ye Bayisabe ndagushimiye cyane yego murakoze cyane kandi nanjye kino ni umucyo usaba umutumire icyo gitabura musabe wumve ko bagishyize mu kindi cyo mu Kinyarwanda yego kiri mu Kinyarwanda ufite WhatsApp nawe yego iyi nimero waduhaye iriho WhatsApp ndaza kuguhereza ku yindi nimero ya WhatsApp yanjye ye urakoze cyane ndaza kuyimuha hanyuma icyo gitabo kizakugereho nanjye ariko nifuza kumushimira cyane yego ndifuza rwose kumushimira ayo magambo avuze niyo dukeneye abantu bameze nka sendashonga bameze nka ndadaye ndetse ndagira ngo ngire uwo mushinga ntawe ko ngiye ndadaye twanabanye ngiye nabanye na ndadaye mu Universite y'u Rwanda yarandi imbere gatoya ariko twarabanye byaradushimishije tubona abantu nka ndadaye twabanye mu ishuri bajya kuyobora u Burundi ndetse na sivete ntibantunganya yarandi imbere hafi cyane twarabanye wewe byanshimishije yo mbonumva abantu bakurikira bakabumva ati nka sendashonga ibitekerezo bye n'ibitekerezo byiza akumene rwose niwe ya WhatsApp ndashaka ukuntu icyo gitabo kimugeraho ye nuko noneho rero twibanze kuri sendashonga hanyuma iki gitabo u Rwanda mu gihirahiro twubakire amahoro arambye ku masomo y'amateka n'abantu batandukanye banditse ku bintu bitandukanye noneho byose murabikomatanya mubishyira mu gitabo tuvuge hari uwanditse ati hashize imyaka 70 ubuhake uburetwa ibiboko n'ikoro biciwe mu Rwanda hari uwanditse ati impaka ku kibazo cy'amoko n'akarengane mu Rwanda zabimburiye impinduramatwara yo mu 1959 umwaka w'1973 mu Rwanda amasezerano yarusha amahirwe yaburijwemo agatubiringa imana urugendo rw'umunyarwanda kazi rukumbi wabaye ministri w'intebe mbese mu magambo makeya izo ni zimwe mu nsanganyamatsiko z'iki gitabo noneho kuki mwashatse kwandika ibintu bimeze nk'amateka kandi ayo mateka mu byukuri yarasanzwe azwi hari igishyashya muzanamo yego urakoze cyane kumva ikibazo cyiza igitekerezo twagize turimo gutegura isabukuru y'imyaka 25 sendashonga amaze yishwe twaragize uti turashaka gufasha abanyarwanda gusubiza amaso inyuma kugira ngo barebe ubuzima bw'igihugu mu myaka nka 70 twafashe imyaka 70 kubera ko twavuze duhereye ku gihe Sete Ndashonga yavukiye kubera ko hari ikibazo gikomeye abanyarwanda bafite ntabwo bakunze kureba kure cyane ubungubu hari urubyiruko ngira ngo ruri hafi munsi y'imyaka 30 benshi babibwira ko amateka y'u Rwanda atangirana na jenoside y'1994 cyangwa na insinga ya FPR ntabwo bazi ibyabaye mbere ntabwo bazi ko FPR yagiye ku butegetsi habanje kuba intambara kuri iyo ntambara mbere y'uko iba
habanje kuba Repubulika ya mbere n'iyakabiri ndetse na mbere yuko biba Repubulika habanje kuba ingoma ya cyami ko mu gihugu habaye kugira ngo ingoma ya cyami iveho habaye revolusiyo habaye impinduramatwara ikomeye mu 1959 kizo impinduramatwara ndetse n'ibyabaye mu 1963 kugira ngo haveho Repubulika ya mbere hajyeho ya kabiri byose byabaye mu bintu by'amakoro saremereye byabayemo amaraso yamenetse byabayemo urugomo rwinshi byabayemo imibabaro myinshi byabayemo abantu bagombye guhunga mu 1959 hari abanyarwanda benshi bahunze ari nabo bagarutse mu 1994 ubwo rero twebwe muri icyo gitabo twaravuze tuti gusubiza amaso inyuma umuntu akareba mu myaka 70 ishize ukareba urugendo rwa igihugu cyacu cyakoze ni ikintu cyafasha abantu benshi cyane cyane urubyiruko kugira ngo rubone yuko ibiriho ubungubu bifite aho bikomoka ngaho ngaho igitekerezo cyaturutse hanyuma tutanirangagije yuko muri ibyo bintu biremereye cyane byabaye mu Rwanda harimo nuko mu gihe cyo hagati ya 1994 hari ubwicanyi nabwo bwibasira abantu bamwe na bamwe twavuga nka Emmanuel Gapyisi twavuga nka Gatabazi Felicien n'ingero gutyo gusa twiruka nka kubera ko umuntu atabivi inyuma mu magambo make rero mwebwe icyo mwifuza nuko abantu basubiza amaso inyuma bati dore byabaye noneho rero tubikuremo isomo nibyo yego rwose igitekerezo dufite turavuga tuti cyambere kumenya ibyabaye abantu bakagira uburyo umuntu areba kure akavuga ati hariya ku musozi hari iki ariko hakurya ndahabona ibicu hakurya ndahabona ibindi bintu abashobora kugira kukumva neza ibintu kurusha wenda uhagaze ahantu areba ku musozi umwe gusa urumva twebwe rero twumvaga buriya ibyo bibazo byose twavuze bigira byagiye bisiga bitera ibikomere mu baturage bikomere birimo nko kuba abantu barabaye impunzi bagera mu buhungiro bakababara bakagira bate bagaruka bakaza bafite wenda umujinya mwinshi bafite ubugome bwinshi aribyo wenda tubona ubu bituma wenda haba bikorwa bimwe bibona ari bibabaje cyane ibyo byose ni ibintu kubyereka abantu bishobora gutuma bumva ibintu barimo kubona bakumva aho bikomoka Radio Ijwi rya Amerika mu Kirundi n'Ikinyarwanda ikiganiro muri Isanga turaganira na Jean-Baptiste Nkuriyingoma Jean-Baptiste Nkuriyingoma yabaye ministre w'itangazamakuru n'umuvugizi wa guverinoma umwaka umwe kuva muri 1994 kugera muri 1995 mu Rwanda ubu ngubu rero numuza bikorwa w'ikigo cyitiriwe Seth Sendashonga Institut Seth Sendashonga hari uwigeze kubaza tese gikorera hehe mbese adresse yanyu ndabona ari mu Bubiligi yego adresse yacu ni mu Bubiligi ariko dufite abanyamuryango ku isi yose yee nuko kuri telefone dufite uwanditse kuri Facebook y'Ijwi rya Amerika VOA radio yacu yiyita Newton Steven Steven we Steven ndikumva urahura komeye akomeye kabisa ubundi amazina yawe ni inde nitwa Steven Birahira Rehema tuye mu mujyi wa Kavano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ye, Birahira, icyifuzo nakwigitekerezo cyangwa iki kibazo? Bo, jewe na hoje ndasoma kuri Shonga na sanza ari umuntu ugomba kunyinspira mu bijanye n'amateka y'u Rwanda na demokarasi mu bihugu bya Afurika y'Hagati. Demokarasi duhoraga turayiririmba muri ibi bihugu ariko kuyimaterializa cyangwa se kuyishyira mu bikorwa nibyo byatunanije urebye nta Seth Sendashonga ntabwo ari umuntu wakagombye kwibagirana mu mateka y'u Rwanda ariko
uretse bara abantu ba NPT setsenda show bashobora nda kubihe kubi gutuma bibona gakiri naho ntabwo guverinoma y'Rwanda mbona ya gereza umuntu umeze nka setsenda show nga umwanya kugira ngo abe libre anavuge ye kuburyo yego birahira alo yego ndakumva no senda songa vraiment umuntu utwinspira nawe senda musomaho kuko je nize amateka muri institut supérieur pédagogique y'Ukavu alors narindi gukora recherche musomaho nsanga ari umuntu wanspira ariko ikibazo dufite mu bihugu by'ibiyaga bigari muri Afrika ntabwo tumaterializa demokrasi demokrasi ni ikintu yego birahira ni ikintu cyangwa ndakumva mfaza ye urakoze cyane reka duhe n'umwanya n'abandi nuko ndagushimiye ye radijwi rya Amerika niko se nkuri ingoma nk'ubu ngubu abakiri batoya nk'umuntu wanditse muri iki gitabo ati hashize imyaka 70 ubuhake uburetwa ikiboko n'ikoro biciwe mu Rwanda ibyo ubuhake ayo magambo yose asobanura iki ubuhake ni iki urakoze cyane mu byukuri ubuhake mbivuze mu magambo yoroshye bwari uburyo bwo kugura inka umuntu hari abantu babaga bafite inka cyigeza atutsi nibo bazafite inka hanini abandi kugira ngo babone inka kubera ko nta mafaranga yabagaho barazaga bakabakorera ubuhake ubundi bwatangiye ari uburyo bwo kugura inka ariko uko bwari buteye warazaga ugakorera umuntu igihe kirekire cyane iyi akazagena igihe yumva yaguhera inka kandi nabwo yayiguha yabona udakomeje kumukorera neza akaba yayikwambura akayikunyaga babyitaga kunyaga mbega yari sisiteme ishingiye ku bintu by'ubusumbane ku buryo abantu byaje kugaragara ko ubuhake byari nk'ubucakara ikintu rero cyabaye ndagira ngo wenda mpite mbisobanura buriya intambara ya kabiri y'isi irangiye habayeho ibyo bise amasezerano mpuzamahanga yo kurengera ikiremwamuntu ayo masezerano amaze gushyirwaho umukono mu rwego rw'umuryango w'abibumbye ayo ni rya tangazo ryo mu 1948 yego bose itangazo ryo mu 1948 baravuze bati ariko wajya kureba mu bihugu dukoronije donc dushinzwe u Rwanda rwari mu bihugu byarindagizo mu by'ukuri byari mu maboko ya Loni ariko rwararagijwe igihugu cyitwa Ubuvirigi urumva donc biriya bya colonisation statut y'u Rwanda rwarindagizo yaro ariko ruragiwe n'ubuvirigi none washaka kumenya uko byifashije mu bihugu byarindagizo bagiye baje mu Rwanda basanga hari ibyo ngibyo by'ubuhake basanga hari n'ibindi byitwa uburetwa bwo byari ibintu byo gukora kujya gukorera umutware ukabyuka kujya kumukorera kuva mu gitondo kujya nimugoroba ugataha ntacyo aguhembye abo waba wakererewe akaba yagukubita icyo bitaga ikiboko urumva bikaba byari ibibazo ibyo by'uburetwa byari uburyo bwo kuko nta mafaranga abo batware bahembwaga iyo mirimo y'abo baturage bakoraga badahembwa ibyo rero abaje kureba bo mu muryango w'abibumbye baje gusanga bikabije bavuga ati ntabwo ari byo birana byo ni nzanye n'ubutakara nk'ubwagiye uba ahandi twarwanyije kuko muri ayo masezerano yerekeye uburenganzira bw'ikiremwamuntu
barwanyaga ubucakara hari nibindi bavuze muri nyandiko by'ikoro yego ikoro naryo byari nk'umusoro nari nk'umusoro ariko udatanze amafaranga umuntu w'umutwe ashaka kuza akareba nk'urutoki rwawe yabona igitoki cyiza gihagaze neza wenda akakizirikaho ikirere akavuga ati iki ngiki iki kibaye cyanjye icyo gitoki ukakireba ukakireka kikazakura kugeza igihe wa mutware azaza akagitwara akagitema akagitwara utashoboye kugikugira akaba yareba ahantu ufite igipimo cy'imyumbati wahinze akavuga ati aka gace kabaye akanjye urumva ngo ikoro ryari umusoro ariko ukozwe muri ubwo buryo ibyo byose baraje basanga bidakwiye basanga nabyo ari ubucakara kimwe na biriya by'ikiboko ikiboko nabyo byari ibintu byo kuba wenda bavuga ngo wakoza ikosiri n'iri bakaza bakagukubita ibiboko umunani ntabwo bakubitaga ibiboko nka bibiri cyangwa bagukubitaga ibiboko umunani cyangwa se byaba wakoze icyaha kinini bagakuba inshuro zingahe hanyuma se ikiboko ni ukukivuga gutya gusa cyari kimeze gute ikiboko bamwe bavuga ko ngo cyari gikoze mu ruhu rw'intuza rw'imvubu rero byose cyari ikintu gishobora kukubabaza bagukubise bavuga ko cyari mu ruhu rw'imvubu cyangwa ikindi kintu ntabwo nigeze nkibona ntabwo nkizi ariko cyari kibereyeho nyine gukubita umuntu akababara urumva ku buryo ashobora no gukomereka byazanywe n'abakoloni ntabwo ibyo by'ibiboko ni ibintu byazanywe n'abazungu b'abakoloni bashaka gushyira ntuza ku abaturage ku bintu by'agahato kugira ngo bashyireho mbega disipurine no gukora cyane ariko aho ikibazo kiri nagira ngo abantu bahumve neza nk'ubwo kubera ko ubutegetsi bwariho bwakoreshaga ndavuga bw'abakoloni bwakoresheje abatutsi kuko nibo basanze aribo bayobora igihugu nibo bwakoreshaga kugira ngo bakubite ibiboko abaturage b'abahutu ibyo byaduteye ikibazo cyane mu gihugu kuko ubwo byateye abaturage kumva ko ababakubita ibiboko ari abatutsi biteranya amoko nabyo nuko noneho rero imyaka 70 rero irashize ubwo ni ukuvuga duhereye igihe Setsendashonga yavukiye mu 1951 ibyo byose byacitse ariho ari umwana ubwo rero rwose wumvise ko twashatse kuvuga tuti duhere ku gihe Sendashonga yavukiye twagize gutya dusanga ibyo ngibyo ari byo bijyanye n'igihe rwose yavukiye noneho ni ukuvuga tuti niyo wenda dusanga yaravutse nko muri 1945 ubwo tuba twajyaga kuvuga n'ibindi nabyo bibabaje byabaye mbere icyo gihe rero twasanze ibijyanye n'icyo gihe Sendashonga yavukiye ari ibyo ngibyo by'ubucakara ni ukuvuga ibyo by'ubuhake by'uburetwa by'ikoro by'ikiboko ubwo ngubwo wenda niba unyemereye kuko ntuza nyuma y'imyaka nk'itandatu irindwi Sendashonga avutse hari ibindi byabaye hari hatangiye mu gihugu hari hatangiye umwuka wo gushaka guhindura ibintu n'izi mpaka ku kibazo cy'amoko n'akarengane byabimburiye impinduramatwara yo muri 1979 nibwo mwumvise ko muri 1957 mu Rwanda hari noneho Jean Baptiste Nkuriyingoma mbere y'uko tuhagera nagira ngo duhe ijambo umunywanyi w'Ijwi ry'Amerika nawe utegereje kuri telefone amaze akanya ategereje
mbibutse yuko yingi ari radio ijwi rya America ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda. Umunywanyi rero witwa Niyonzima Emmanuel, ndabona nimero yari y'i Burundi. Niyonzima, urahura komeye ndaho mu Burundi, uherereye he? Uherereye mu Kamenge. Nuko gusha ku ngingo ikibazo cyangwa igitekerezo? Nomba nari ko ndumviriza iki kibazo cya kolonizasiyo y'Ababiligi. Aho nko muri iyo myaka bariko baravuga twene turayishikako. Yego. Ariko natwe tuba twarabisomye hano cyangwa tukabyumva. Yego, ndakumva. Ariko icyo mbona, komeza bandanya. Nta buryo aba badukoronije bashobora kuduha, bashobora kuturiha ibyo batumyaze. Ibyo ngibyo niyo nzima. Ibyo ngibyo ndumva atari ikibazo wabaza umutumire w'uyu munsi, kubera ko we ntabwo ari mu bya politiki. Ibyo ngibyo ndumva ari za leta zigomba kubijyamo ahari ubwo. Yego. Aho nshya ndakumva. Urakoze cyane. Hanyuma. Yego. Igira kabiri. Yego. None nk'umuntu yari ahari nk'icyo gihe ntashobora kubishyira mu masomo kugira abantu bajye bamenya itakahise kagiye kararengana, kugira ngo ibyo n'imiburiburi abana bariko bararuka ubu, kugira ngo bajye bamenye ingendo bagendera ko ituma abantu badasubira kujya mu bucakara nk'ubwo. Nibyo turimo. Iyi institutse ndashonga nyine, nibyo twubakire amahoro arambye ku masomo y'amateka. Amateka ni ukuvuga kahise. Nicyo gituma rero murabona. Halo? Yego, komeza ndakumva. Muri ibi bihugu bya Afurika byacu nk'iki, u Rwanda, u Burundi, ndetse no muri bihugu byegeranye muca mubibona, kuko ingorane ziri muri ibi bihugu byo muri Afurika zacu bijyanye n'icyo kintu nyine cya kolonizasiyo yabaye, kugira ngo ntibabyigishe abana, kugira ngo babimenye, kugira ngo bashobore kumenya ibyo bigendera ko bateza imbere ibihugu byabo bivanye n'imyifato babakuyemo. Ye, niyo nzima, urakoze cyane. Yego. Radio Ijwi rya Amerika, dufite na uwanditse kuri Facebook VOA radio yacu ko yitwa Nshushu Doyong. Nshushu, telefone iracitse. Radio Ijwi rya Amerika mu kirundi n'ikinyarwanda. Nuko Jean Baptiste Nkuriyingoma, umutumirwa wacu, nibutse yuko uri umuhuzabikorwa wa Institut Setse Ndashonga, ikigo cyitiriwe Setse Ndashonga giharanira na demokarasi. Twari tugeze kuri ibyo bintu izo mpaka zari zaratangiye, no kugenda duhina amagambo, ariko ndabona ikiganiro kigenda kijya ku musozo, tusigaranye utunota dukeye. Izo mpaka zatangiye Setse Ndashonga kiri umwana. Yego. Impamvu rero, wenda reka nsobanure vuba impamvu zatumye tugaruka kuri icyo kibazo, nuko iyo urebye abantu bababwira ko mu Rwanda habaye impinduramatwara, bamwe bakabyita ndetse ko ari jenoside, bakavuga ko ari ibintu by'urugomo, bakavuga ibyo gutwika amazu, bakavuga ibintu by'urugomo byabaye. Twasanze buriya nshimye cyane ikibazo cya Niyonzima umushingantara w'i Burundi yavuze, kwinjira mu mateka ugasobanura ibintu byabaye. Twifuje rwose ko abantu bamenya impamvu ya biriya byabaye muri 59, mbese ibiganiro by'abanyapolitiki byabanjirije ibyo ngibyo, kuko ibyo biganiro bishobora gutuma wumva ikibazo cyariho cyatumye abaturage ubundi babanaga bagira gutya, bamwe bagafata imihoro bakajya kurwana n'abandi. Urumva, ibyo biganiro bya politiki rero ntabwo byajyaga bivugwa. Ntabwo nari nzi ko abantu babanje kujya impaka, abapadiri bari hariya bavuga bati nyamara dore abantu bavuga bafite ukuri, hari abandi bantu bavuga bati oya turabibona gutya, ndetse n'umwami Rudahigwa agomba kugira icyo akora kugira ngo abantu bumvikane, wenda ntagire icyo akora
bigatuma ibintu bidogera aho ngaho kuri waru ureze umwami Rudahigwa hari igihe yigeze gushyiraho icyo twakwita komisiyo yo kureba icyo kibazo cy'abahutu n'abatutsi niba gihari umwanzuro wabaye uwe umwanzuro we ku giti cye nk'umwami umwami Rudahigwa yashyizeho komisiyo iyo komisiyo irateye abanyamuryango yateranye nka gatatu noneho mu gihe basa n'abagiye kubona umwanzuro muri komisiyo hasohoka iraporo hasohoka urwandiko rukakaye rw'abantu abagaragu b'ibwami bari ku butegetsi icyo gihe bari mu nama icyo bitaga conference presidente baravuga bati ibyo bintu mushaka byo kugira ngo abahutu n'abatutsi bagabane ubutegetsi ntabwo ari byo ntabwo bishoboka ko ubutegetsi twebwe abatutsi twabufashe dukoresheje intwaro twararwanye tubugeraho bariya abahutu ni abantu batubereye abagaragu nta kintu twagabane urashaka kuvuga inyandiko y'abantu biyise abagaragu bakuru b'ibwami yego biyise abagaragu bakuru b'ibwami ariko nta abantu bari abategetsi no kwita abagaragu ntabwo bisobanutse nuko bari abategetsi bakomeye b'abatutsi icyo gihe bari ku ngoma bavuga ko badashaka kugabana noneho icyo gihe Rudahigwa yagiye ku ruhande rwabo ahita asesa ya komisiyo ahita ayisesa avuga ko ikibazo cy'abahutu n'abatutsi barimo kwiga kitariho ko abahutu n'abatutsi babanye neza ko basangiye icyo kibazo kitariho nuko icyo kibazo nuko izo mpaka zarangiye ariko zirakomeza haza no kuvuka amashyaka ubwo rero amashyaka yari yatangiye kuvuka amashyaka ahubwo noneho agendera kuri iyo myitwarire noneho nayo atangira gushyushya abaturage kuvuga ati ibi bintu rero ntabwo ubutegetsi bushaka kubiduha ku neza tugomba kuba gushaka ukuntu tubyishakira naho ngaho mwumva revolisiyo yaturutse ni ubushake bukeya bw'abategetsi bariho icyo gihe bwo kuba bakemura ibibazo byariho bakabikemura ku neza kandi rwose icyo gihe hari n'abantu babona b'abatutsi barebaga kure bavuga bati nyamara ibibazo bavuga byakemurwa mu bu buryo kandi bigakemurwa neza abo bantu ntabwo babumvise ku buryo rero igihugu cyagenze nabi icyo gihe umwami yamaze guhakana ko nta kibazo gihari ajya i Burayi amarayo amezi atanu sinzi impamvu yamaze ayo mezi ngira ngo wenda hari ibisobanuro ntirirwa ntindaho bamwe bavuga ko yarimo kwivuza ntabwo mbizi neza ariko ubwo nyine yaragarutse asanga ibintu byadogereye hano haza kuri ikintu rero kidasanzwe yaraje ajya i Burundi agiye kwivuza agiye kureba umuganga ngo amutere urushinge undi ahita apfa igihugu kiri mu gihirahiro kiri mu bibazo twavuze noneho abaturage ahubwo batangira kwisubiranamo icyo ni ikintu gikomeye twagerageje gusobanura kugira ngo abantu bajye bumva inkomoko z'ibibazo mu magambo makeya mu myaka mirongo itanu yego imyaka ya mirongo itanu abatutsi banze gusangira ubutegetsi n'abahutu urebye ahubwo abatutsi bategetse imyaka myinshi cyane ahubwo ndavuga icyo gihe muri za mirongo itanu na karindwi mirongo itanu n'umunani abahutu bize bari bashoboye kwiga bakeya za seminari banditse imyandiko basaba ko bafatanya n'abatutsi mbega abahutu n'abatutsi basangira ibyiza by'igihugu niko babivugaga nibyo bise manifeste de bahutu yego bashaka gusangira ibyiza by'igihugu nabo bakaba abategetsi bakaba abacamanza bakaba bagakora imirimo ikomeye iyo yasohotse nyuma yasohotse iyo nyuma nta kibazo kiriho yasohotse nyuma y'inyandiko yabo bavuga ko ari abagaragu b'ibwami Jean Baptiste Nkuriyingoma igihe kiraturenganye rwose iki kiganiro ndabona tutakiva inyuma ahari ni ukuzongera tugashaka umwanya kubera ko
kwiga amateka no kwiga bihoraho ndagira ngo ngushimire cyane rwose nibutsa yuko uri umuhuzabikorwa w'ikigo cyitiriwe Setsendashonga Institut Setsendashonga.